Urabona uyu mukobwa, yewe nagiye kumusura, oya nako yaje kunsura. Urumva nange muri abantu bakuru murabizi ibintu byabaye ibyo ari byo. Ariko arafashe afatira mu nzira, kandi nababwiza ukuri buri kimwe cyose yari yabashije kukibona. Namukoreye 18. Umva rero nkubwize ukuri ikintu cyatumye nza kukureba. Ubu ni ukuvuga ngo hari akana muri iyi minsi tumaze iminsi tubipanga tubirimo neza. Ibintu biraryoshye. Kana k'uruhinja? Yesu! Wapi ntabwo ari akana k'uruhinja. Uravuga inkumi y'umukobwa? Reka amagambo turase ku ntego. Yego. Ikintu kinzanye aha ngaha ari kukureba. Ubu ngubu nakubise hasi neguye matera, nyabona rwose gira neza ungurize inoti yaya ya 2. Mva rero nkubwire muvandimwe Veda, urabizi turi inshuti, kandi kuba inshuti burya biravuna. Dore ubu hano hantu uri kureba nari nkuzanye kukwereka, aha hose ureba dore ibi birombe, dore n'ahari hakurya guhera hariya kumanuka kugeza hariya, dore ni ishwashwa, dore ni muri zahabu, dore ndimo ndakuza amabuye, dore ndimo ndubakisha hariya hafi kuri ya kaburimbo, hariya ubona amabati agarukira hariya ureba hose. Dore hano nkweretse do Veda, nimba ufite n'amafaranga yazane dushore. Nimuzudufatanye turebe komedi zisekeje zasangitse atumye nkunda komedi. Naho bigeze usigaye urya abana bangana uko. Uyu munsi ni we nanjye ejo ni iki? Yesu! Afite amabono nk'ay'ingurube. Yesu we! Ntarebe iriko. Uyu munsi turi kuwa gatatu. Kuwa kane nanjye ni iki? Jesus is Lord! Uva nanjye njyaho. Nimuzudufatanye turebe komedi zisekeje zasangitse atumye nkunda komedi, atumye nkunda komedi, abahungu baraseka, abakobwa baraseka, abamama sinavuga, samjazi gukina. Urabona twagenze urugendo rurerure cyane, ariko dore mu rugo ni aha ngaha. Hano ari kure se? Ariko rero ikintu cya mbere aha ngaha bakunda umutekano, kubera ko ubu ngubu ushobora kugeramo ugasakuza ugasanga bahise bampiriyave. Ugende witwaye neza, winjire mu nzu utuje, nta kavuyo, nta rwaserera, urumva wongere usohokemo ku neza. Abantu bahangaha se? Oya, abantu bahangaha niba nakubona ubabwire ko uri mushiki wanjye. Jesus is Lord! Ese wababwiza ukuri? Oya, ntabwo ari ngombwa yuko bamenye ibyacu, ahubwo wowe ugomba kwinjiramo, bagira ikintu bakubaza ukababwira yuko uri mushiki wanjye. Ibindi tuzababwira tumaze kukumenyera, sibyo? Akoze cyane aho ngwino. Ziramenwa nta kibazo. Dore hariya uri kureba n'iriya kaburimbo iri hariya ureba do, hariya ni mu kwanjye, kuriya musozi wo hakurya hariya kugereza hariya hariya hose ureba ni mu kwanjye, kandi nutanagira ngo buriya n'iriya kaburimbo nayo ni iyanjye. Yesu! Dore rero nimba ufite amafaranga yazane dushore imari. Dore ruguru ukamanuka, dore nuguturuka kuri kariya gasozi rwose no kuri rino shyamba, dore ibirombe by'amabuye, dore ntacyo ntakoze. Iriya kaburimbo ndeba mu muhanda iriya uri kureba harimo akamodoka k'icyatsi kibisi. K'ubururu. Aho riyo. Iriya kaburimbo uri kureba iri mu kwanjye kandi nayo ni iyanjye. Nimuze dufatanye turebe komedi zisekeje zasangitse atumye nkunda komedi, atumye nkunda komedi, abahungu baraseka, abakobwa baraseka. Mu by'ukuri ubu nkaho kuri murambaza icyo ubu ngubu Nishyura amafaranga amafaranga 20,000, amafaranga 20,000 se byari ko ntabwo ariko uzi ko ari byo ndabyibutse. None se nawe ushyira mu gaciro utekereza, sibyo? Uriya munsi urabizi tujya kubikora twari twumvikanye kandi tubikora twishimye twese, nta n'umwe wigeze ubangamira. None se ko nakujyanye ahantu ku kabari nkakugurira buri kimwe cyose, inkoko nziza yarazaga ukabura yitamye, inkoko inuze byeri nziza yaza ukabura gutomera. Wari uzi ko se ndaryamana nawe ntunyishyuye, biriya byari inshingano zawe kugira ngo mbone kuryamana nawe, ugomba no kunyishyura kandi twarabitetse. None se ko amafaranga wabonaga ko yari yashiranye ari kukwishyura iki? Ibyo ndabyumva nyine, ariko nanjye umenye ko narimo nisayidira uriya munsi. Nese ubwo nawe kubigenza gute ngewe? Nta mugore ugira se ubu. Ahubwo se havuda azanatuma n'umugore abimenya ahubwo. Byakunyishyura cyangwa muguteze. Ahubwo se ubu ngubu mbere y'ibyo ngibyo aramutse anaje hano agasanga urimo urafata gutya ko yahita anagutumura. Uranyishyura se ahubwo ko nabatumiye? Nta mafaranga afite rwose. Ubundi se ubu ngubu reka mbanze nkubaze. Ubundi ubu ngubu ndamutse navuze ko nta nayo nkurimo, ubundi wazana icyegeranyo gihamya yuko ugiye nkurimo amafaranga. Ngize icyo nazana ndakubwiye ngo uranyishyura. Amafaranga afite njyewe ndeka nigendere, ndeka nigendere. Ugenda uragenda nyine, ndeka nigendere. Uragenda unyishyure. Nese basuze aho nari ngiye? Ntabwo mbizi. Ngaho reka nkwereke akantu keza koroshya ibintu. Waretse nkagenda nkagurisha ihene yanjye iri mu rugo nkakwishyura asigaye. Tugenda uyime kuyigurisha ndaguha asigaye ahubwo. Oya oya oya. Tugenda uyime nyigurisha ndaguha asigaye. None se ubwo ngubwo umugore abaye ahari akaba ahari, ubwo ngubwo akahita akubona, urumva namukizwa n'iki mu by'ukuri? Waje kwisambanya se wibagiye ko ufite umugore? Ukamenya yuko ibintu twakoze twasangiraga. Ntabwo waje kundeba ati ufite umugore nyishyura rero, kandi ntabwo nasezeranye nawe. Niba utemera Nakubitira umukobwa. Yesu! Oya, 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 oya. Iyi mbwa. Nyine. Reka twumvikane mutanyicare. None se uretse utuma ujyamo amafaranga bambwa kireka nyine kireka ngo namwe nyine bisobanure neza, bisobanurire bambwa, bisobanurire none. Reka nyine mbereke abutambona akaboko dore abutasaka mu bintu by'abandi. Noneho reka mbabaze mbere na mbere nk'aho mwajya ngo umuntu atabara umuvandimwe. Kumufata mu mashuri ngo $20,000 ni byinshi cyane, $20,000 ni byinshi mwishyuraga ubwo wasanga yaraguhaye n'iki n'iki warangiza yamuhaye we mwakoze nyine nibyo nshaka gusobanura, uko nanjye nakomeje kubona mwazanye amarere n'amahane. Mugahita mumfata gutya nta nubwo ubanza ngo mutekereze. Basi mubwira banza ndekure, mpagarare mvuge nitonze. Oya mwifatire shambo urakora mu. Gatanu basi. Waretse nkakwereka ahantu ufata se basi. Ahangaha urimo uraniga ntabwo ndi gushobora kuvuga. Papa zona mwe. Ndi gushobora kuvuga neza. Ngo. Fata aho ngaho. Fata aho ngaho ariko ntunyambure. Mbona mwabifata gutya gusa. Fata ngaho. Noneho rero icyo nashatse kubasobanurira. Vuga kavuga idahiye. Urabona uyu mukobwa. Yewe nagiye kumusura, oya nako yaje kunsura. Urumva? Nange muri abantu bakuru murabizi ibintu byabaye ibyo ari byo. Ariko arafashe afatira mu nzira kandi nababwiza ukuri. Buri kimwe cyose yari yabashije kukibona. Namukoreye. 18. Kicu bitamwitware.